Oh yes guys, nizere ko mumeze neza, ni wa mtaalamu wanyu kabisa. Mwite UJNUMBER1 nkuko bisanzwe kabisa. Ni wa mutipe utajya batenguha, so kamubwire ngo komeza ugire umutuzo kandi uturize muri Kristo, ntahandi hantu wabona umutuzo. Kuri iyi si biragoye kabisa. Gerageza byibuze nutabona ubutunzi bwo mu isi, ijuru rizaba iryawe. Tekereza ariko wabonye ijuru ukabura isi, si byaba ari byiza se? Ariko nanone ibaze wabuze isi ukabura n'ijuru, si akabazo se? Ebana reka mbabwire ngo rero kabisa, uzagerageze wihangane wiyuhakuye ukorane umwete, ariko ntuzanirenganye n'ibyanga. Ntuzirenganye nubona wakoze bikanga, ntabwo ari ku bwawe. Ikibi ni ukuba byanze utanagerageje ngo ukore. Wowe uzihangane ukore, ibindi Uwiteka azabishyiramo, nyine azabigeza aho wifuza ko bigera, cyangwa se wenda bishyire muri 1/2 cy'aho wifuza. Ariko hari n'igihe bizabaho naho ntakakugeza. So reka nkubwire ngo rero Imana nyine nigena byose, niba yaguhaye umubiri ukaba wumva nta kintu kiri kukuryamo, nabyo biyishimire, kuko hari benshi bari mu buribwe aka kanya. Ubwo rero gerageza unyurwe n'ukuri, nabyo ni ingenzi kuri wowe. Ikindi nta muntu uforusa amahirwe, ntawe uforusa amahirwe, gusa uragerageza ugakora nyine ugashyiramo no gusaba. Ariko nyine iyo amahirwe yanze nta kundi byagenda, kuko Uwiteka buriya nta kwaba atagize kugira ngo nawe abashe gutanga ibikwiriye umuntu. Rero ujye ugabanya nyine kwifuza gupfuye. Kwifuza gupfuye rero, hari abantu batazi kwifuza biratandukanye. So ushobora kubona umukobwa uri umusore, nta wundi mukobwa ufite mukundana ukamwifuza. Yes, uko kwifuza ntabwo gupfuye, uko rwose ni ukwifuza guhwanye n'amarangamutima y'Imana. So like mumbabarire guys, uko ni ukwifuza guhwanye n'amarangamutima yawe, ariko n'Imana ntabwo yabiguhora, nta nubwo yabiguhanira, kubera ko wifuje kandi wifuje umugore, kandi Imana ntabwo yakwima umugeni, like birumvikana. Noneho ukundi kwifuza gupfuye rero, ni ukuba uri umugabo uzi ko ufite umugore n'abana, wubatse umuryango, warangiza umugore yaguca ukamwifuza, uwundi mugenzi wawe ukamwifuza, ndetse n'undi mukobwa nawe yagucaho nawe ukumva uramwifuje. Yes, umutima wawe ukaba mu kajagari k'irari. Uko ni ukwifuza gupfuye, n'Imana iraguhanira. Ngira ngo namwe murabizi. Dore rero ukundi kwifuza ku bijyanye n'ubutunzi abantu tutajya tumenya. Hari ukuntu umuntu agira gutya ugasanga nyine arimo arifuza, ugasanga nyine tuvuge n'urugero, uri kuri level y'ibihumbi 50, ugasanga uri kwifuza kugera kuri level ya miliyari 500, miliyari 500 z'amadolari, kandi mu by'ukuri uri kuri level ya miliyoni 5. Ngayibaza nese urumva ni iki wakora ako kanya cyahita kiguha miliyari 500 z'amadolari? Kandi noneho igitangaje rero, ahubwo kwifuza kwawe kuba kuri kugenda nyine kizakubwira ko gupfuye, nuko no mu mishinga ufite nta n'umwe wabyara basi wenda miliyoni ku munsi, cyangwa se wenda ngo ufite mu mishinga ufite hakaba nta n'ibihumbi 2 winjiza muri iyo mishinga yawe ufite, nta n'umwe wunguka ibihumbi 2 ku munsi. Urumva uko kwifuza nako kurapfuye. Ariko dore ukundi kwifuza kwiza rero. So niba uri kuri level ya miliyoni tuvuge 1, ushobora kugira kwifuza nyine ubona ko Imana nawe yagerageza ikakugomba. Tuvuge n'urugero, uri kuri miliyoni 1, ariko urifuza nyine ko Imana yagukubira zigakomeza zikagura. Uhita usaba Imana uti, Imana mbabarira, umpe igitekerezo, umpe inyunganizi, umpe ikintu cyatuma iyi miliyoni yanjye yunguka indi, ku buryo nyine ndakomeza nkunguka nkagera kuri level nziza. Navuga ko
ubuzima nyine ikanshyira ku kindi cyiciro, ariko nanone bitari bya bindi nyine by'ikirenga bya mirenge. So reka mubwire ngo rero nanone kwifuza ku butunzi nta kintu bitwaye pe, mu by'ukuri nta kintu bitwaye. Upfa kuba ufite intego yo kubikorera, ufite intego yo gukora ibyo bintu nyirizina ukabikora. Kwifuza ntacyo bitwaye pe, ariko ikibazo ni ukwifuza ukifuza ibihabanye neza n'ibyo uzi neza ko bitakunda. Icyo gihe uko kwifuza kwawe ni ukubupfapfa. Ibaze uhuye n'abakobwa 1000 bose urabifuje uri umusore. Serega mbibarize ubundi ubwo nk'Imana ikubwiye uti wifuje nk'abasore 1000 nk'abakobwa 2000, Imana ikubwiye uti ndabaguhaye, ngaho ndabaguhaye pe, mpajije kwifuza kwawe ndaguhagije. Ese ubwo mu by'ukuri n'icyo wabakorera nk'umuntu ko wifuje Imana ikabibaguhaye, n'iki wabakorera? Uretse ko bose bajya bagenda nyine bakajya kwishakira abandi bakaba, ariko nyine tugerageze tugere kwifuza, kandi kwifuza kurimo kuringaniye nyine, kwifuza kutarimo ibya danje namwe n'ibyibazo, ariko gusa nyine nanone reka mbabwire ngo kwifuza ni byiza, ni byiza pe, kuko biguha n'intego yo kugira icyo ukora. Niwifuza ntukore bizakubera ikibazo. Nyine niba wifuje umukobwa, gerageza nyine umusacinge, umushake, umwegere, umuterete. Ubwo nyine uri kwifuza unakora. Ariko nyine niba uri kwifuza niba uzi neza ko uri kwifuza nta na gake uri kugerageza ngo ukore, ubwo si ko kwifuza kwawe urumva ko udapfuye. Kwifuza kwawe kuba gupfuye nyine niba uri kwifuza utari gukora. So reka nkubwire ngo rero Imana niba yakugiriye neza ikakwambika umubiri, ikakwambika ibitekerezo, shyiramo no kwifuza kuzuye neza, gusendereye ibidahabanye n'ibyo utekereza. Ibihabanye nyine n'ibyo wumva washobora gukora. So reka nkubwire ngo rero nyine komeza ubeho neza kandi uryoherwe n'ibihe. Ikindi reka nkubwire wowe urimo ureba iyi video ntuyiveho udakanze subscribe, ntuyiveho udakoze follower. Aha ngaho ku Gihembo TV uri kumwe nanjye UJNUMBER1, ndetse kuri TikTok ni UJNUMBER1, kuri YouTube channel nyine YouTube channel yitwa Igihembo TV, ndetse na ziriya ndirimbo zose mugende muzirebe, muzilikinge, muzisharinge. Instagram ni UJNUMBER1, Snapchat ni UJNUMBER1, Facebook ni UJNUMBER1, ndetse na Telegram ni UJNUMBER1. Yes, ndabakunda cyane, mukomeze muryoherwe n'ibihe. Uwiteka abampera impagarike n'ubugingo, abampera ubuntu bwuzuye. Ikindi kandi mukomeze nyine namwe mwiyumvemo icyizere. Ese waba udafite icyizere? Ikindi mugire intego. Ubuzima budafite intego nabwo buba bupfuye, simubizi se? Like kabisa ku bantu nyine turi kumwe muri weekend, reka mbabwiye ngo ntimuzabure muri iriya show. Ariko nyine mbere yuko njya muri iriya show, mfite umuvandimwe nzajya kuririmbira mu gikwe. Nzajya kumuririmbira mu gikwe kabisa, turirimbo twiza, ngira ngo murabizi mu gikwe ndumugira igitananga, simubizi se? So reka mbabwire ngo rero muri iriya show ntimuzabure. Kandi nawe wandebaga niba wanyuzwe nanjye, shyiraho like na comment, dukomeze twibanire umunsi ku wundi. Reka mbabwire ngo ciao, ndabakunda cyane. Urukundo, amahoro nibiganze muri mwe. Uwiteka baryohere kandi abahe ibintu byiza cyane. Ni mwebwe nanjye.